Ikibazo dufitanye na Congo ni ikibazo cy'ubuyobozi. Hari Mobutu, Mobutu aza kuvanwaho ubundi n'u Rwanda. Ku bibazo nabyo byari bishingiye ku bibazo by'impunzi z'Abanyarwanda zari muri Congo. Asimburwa na Kabila, Kabila ariko nawe ashyizweho n'Abanyarwanda. Kabila ntiyaje kumvikana n'u Rwanda cyangwa ntiyaje kumvikana na Perezida Kagame, kuko Abanyarwanda ntibari bazi n'ibiberayo. Intambara zo muri 1998 murazibuka, uwo nawe aragenda, haza Kabila muhungu we. Izo ntambara zose zo wavugaga zari hagati ya Kabila muto n'u Rwanda cyangwa na Perezida Kagame. Ubu none haje na Tshisekedi, muzi n'inshuro Tshisekedi yagiye ajya mu Rwanda n'ukuntu bari babanye. Biranatangaje, umenya ko abantu ngira ngo hari batajya banagira n'isoni cyangwa ngo banibuka na vuba. Muri kamanama yaberaga muri Angola, yahuzaga Tshisekedi, yahuzaga Perezida Kagame na Perezida Museveni. Umuhuza ari Tshisekedi na Lorenzo. None harya ubu ngubu nka Perezida Lorenzo igihe yicaye akabona hari ahicaye Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi, ibibazo byo Museveni Perezida Museveni yavugaga kuri Kagame akabona no kuvuga na Tshisekedi, hariya buriya Perezida wa Angola yumva Perezida Kagame ari muntu ki cyangwa umunyabyaha ari uwe? Ariko warubajije uti ikibazo cyo muri DRC ubona kizakemuka gute? Biriya bibazo rero bigira hari amateka menshi atwereka gisitwari. Ibibazo nka biriya igihe abategetsi bitwaye kuriya mwaka w'1870 hari intambara yigeze kuba hagati y'Ubufaransa n'igihugu cy'Ubudage, icyo gihe cyitwaga Prussia. Cyane cyane cyari cyateje iyo ntambara hari regioni zo zari z'Ubufaransa zitwa Alsace and Lorraine. Nk'uko wavuga ziriya ntara za Sud Kivu na Nord Kivu zihoramo ziriya ntambara nazo zirimo imitungo. Nibyo koko Bufaransa bwaratsinzwe, izo regioni barazijyana. Mu ntambara ya kabiri Abadage barateye nk'uko ubona u Rwanda rutera muri Congo, izo za regio barazifata. Ariko intambara irangira Abafaransa bafatanyije n'Abongereza n'Abanyamerika batsinze Ubudage, izo region barazigarura. Hakurikiraho indi ntambara ya kabiri y'isi Abafaransa again Abadage barongera, icyo gihe bafata Ubufaransa bafata na biriya bihugu bindi byo muri Europe, aho hantu again barongera barafata. Ariko Abadage baje gutsindwa, ubu ngubu aho hantu hari mu Bufaransa. Imitekerereze ya ba Bismarck icyo gihe yenda na nyuma ba Hitler, bajyaga bibwira ko Ubufaransa ari igihugu kiri wiki, igihugu kiri wiki, kandi koko bajya barwana barabatsinda. Ariko Ubudage bwaje gukubitwa bapfusha n'abantu benshi cyane, igihugu cyabo baza kugicamo n'ibice kumara imyaka hafi 20 ingahe. Abadage baze kwiga bamenya ko intambara zitari ngombwa. N'ubu ngubu mujye mubona bashaka kubasunika mu ntambara zo muri Ukraine, ubona ko Abadage bagiye baseta ibirenge. Ibi rero ndabikubwira ko u Rwanda igihe Perezida Kagame yicaye akabwira abantu bose ko abamukikije bose ari abanzi, akajya muri Amerika akavuga ati kugira ngo uriya muntu tuzamurekure keretse muteye igihugu, ibyo birashoboka. Abadage ndakubwiye ko bagiye batsinda Abafaransa inshuro eshatu, ariko nabo niko bagiye batsindwa abandi baza bahabakura. Mu rero mu kinyejana cya 14 ubu ngubu
ntabwo nibwira ko u Rwanda rwafata Kivu cyangwa rufate Congo ntibizakunda. Na bariya bo muri M23 ntabwo bashobora kuvana ubutegetsi bwa Tshisekedi, ntibizakunda, ntabwo byakunda. Byarakunze muri 1996 ariko ubu ntabwo byakunda. Uretse n'akarere, n'isi yose ntiyabyemera. Aho rero niho ibibazo tiriya ntambara ni intambara batekerejeho neza ku buryo bwa politiki. Ise ni intambara batekerejeho ku buryo bwa sosiyali, kubera yuko kugira ngo barebe ingaruka zabyo. Ni mu buryo bwa gisirikare, sinzi icyo bumva bazageraho, kuko kuva twajya za kitona n'ibyakurikiye byaba nkunda n'ibindi, mbona ntacyo bifasha. Niza M23 zibaye kabiri ntacyo zirimo gufasha, ariko babihoramo. Maze Kongo muri iki gishobora kuba ari igihugu kigaragara nk'aho gifite faiblesse, kandi niko bimeze. Niko bimeze, kuko urebye igihugu ukuntu kingana, ukareba umutungo gifite, ukareba abaturage bafite, ukareba n'iki, ntago cyakaba giterwa n'igihugu nk'u Rwanda ngo bikunde. Nuko hagomba kuba harimo ibibazo, ariko ntabwo ushobora kugendera ku bibazo by'abandi ngo none ngo kubera umuturanyi wawe afite ikibazo runaka ugende ujye kugenda ukurure inka ye, ufate ihene ye, ugende ujye kuyigira iyawe. Ibyo nabwo ntabwo bikunda. Ariko ikimaze kugaragara ni uko isi yose imaze kumenya u Rwanda n'umuyobozi warwo ko ari igihugu gishotorana. Nicyo kimaze, Kongo niyo imaze kugaragariza isi yose n'akarere ko Perezida Kagame n'u Rwanda ari abanashotorana. Maze buriya ushobora kubana n'abantu bakakwihorera ngo kora ibyo ukora bakakureka, ariko ejo ushobora kwisanga uri mu kibazo ntuzagire ugufasha, kandi bashobora no kuguteranyiraho bakavuga bati uyu muntu aratubangamiye reka tumushyire ku ruhande. Maze rero igihe umuntu avuga ngo keretse yabaye invasion, erega invasion irashoboka. None se Abadage bari bazi ko Abongereza, Abanyamerika n'abandi bashobora kubateraniraho bakabakubita bakabaha ku Bufaransa, aho hose aho bari barafashe inyenzi zaratsinzwe, abantu bararirimba babagira umugani, ariko abandi baraje bararwana barataha. Buriya rero biriya byo kuvuga bati ibintu bya Kongo bati tuzahora tujyayo dufite umuti tuzawuvuguta tubagaburire, ushobora kuwuvuguta akaba ariwo bawunywesha, nabyo byashoboka nk'uko aba bahitira bavugusa umuti bagafata Ubufaransa. Ariko nyuma yaho n'ubungubu mu Badage ntawe ushobora kwita umwana w'izina rya Hitira, ntawaryimwita. Icyo rero bakwiye kukimenya. Ikindi rero ni ikintu uvuze uti ikintu cya jenoside. Jenoside yarabaye, ariko muri iki gihe ni ikintu kibabaje ukuntu ubutegetsi bwa Kayibanda bujya kuvugana n'impunzi z'abatutsi zari zarahungiye muri biriya bihugu. Bashoboraga no kugumayo ariko barumvikanye nabo. Ntabwo uzambwira ngo uzajya kubahiga, uhige base, wice ba nyina, none uzavuge ngo aba bantu bazagukunda. Kuko nakubwiye ngo abavugana n'abafite icyo bapfa, abadafite icyo bapfa ntibakibona, ntibagira icyo bavugana. Ariko bariya abana batoya usanga muri Kongo akajya kubona akabona ingabo z'u Rwanda zirazishese, icyo gihe avuka yabaye FDLR. Ni ukuvuga ngo FDLR izahore iri multiplication iyo muri situation iyo muri Kongo, icyo wakuraho yenda n'izina gusa, n'izina gusa. Icyayikuraho rero ni iki? Ni uko bakwiye kuvugana nabo, ushaka gutaha agataha, ushaka kuguma hariya akaguma hariya, uwo bahaye imirimo bakayibaha kandi barayibahaye barwara kabije abandi n'abari bayibahaye, ntacyo byahindura, ntacyo byahindura. Ariko ikigutangaza njyewe kijya kintangaza n'u Rwanda, ubu se na ba Putin ko nabonye abantu bo kwa Putin bavugana nabo kwa Zelensky. Ariko kuvugana n'abantu ntabwo ari weakness, ni strength.
buriya umuntu afite ubutegetsi afite ingufu ni ukwiye kuhamagana inimasi akavugana n'abari hano ukwiye no kubisaba ko muvugana hakurya mwabonaga Kinyata ahamagara Odinga bakaza bagahura ari bamutumiye niko ibintu bikwiye kuba bimeze ariko kuvuga ngo abantu nzabica uziye cya se abana wica abo babyaye wica abuzukuru wica abuzukuruza bose barangize n'ubu ngubu FDLR yabaye nini kurusha yenda n'impunzi ishobora kwingana n'impunzi ye ntabwo byashobora kungana ariko ni benshi cyane kubera yuko iyo miryango yabo yose ni aho ngaho ahiye tekereza rero iyo baratangiye kuvugana nabo nko mu 2000 katuvuge bakavugana nabo kizaza kiba cyararangiye n'iyo Kongo baba bayirimo n'abo Batutsi baba ariyo bameze neza n'abandi baba baragiyeyo urebera igihugu rero ureba muri ubwo buryo imbunda ntabwo izigera irangiza ikibazo kiriya nakubwiye cya FDLR imbunda ntabwo ariyo izatuma tugirana amahoro na Kongo kandi imbunda ntabwo ariyo izatuma Abatutsi muri Kongo batishwa cyangwa ngo bangwe igihe uzaba ufite ikintu cyitwa nka M23 ni ngombwa abo ngabo bazabanga Tutsi muri Kongo noneho ikibazo aho kiri leta y'u Rwanda ikabihembera igihe bihembereye rero bituma ahubwo biba n'ikintu kivugika cyane byavugika cyane no utari ukizi akacyuririraho n'uwo mututsi atarazi ko aricyo kibazo nawe agatangira akamwe n'agatangira kumwanga ibi bintu ku isi hose birahaba reka mubwira hano muri South Africa hari ibibazo biba hagati y'abirabura n'abazungu kuko abazungu bishe abirabura babanje bakora occupation barangije zana colonization barangije bakora apartheid imyaka 250 hafi 300 kurumva ko abirabura bakandamirwe ku buryo buhagije izo sistemu zose zagiye zibakandamira hari abantu rero bahaguruka bakavuga ibintu nk'ibyo igihe babivuze abandi barahaguruka bakababwira ati ibintu ntabwo ari byo hari na commission yashyizweho umuntu agahamagarwa bakabimubaza yabikomeza yenda bakamujyana mu rukiko ariko ntabwo ushobora gusanga hano ngo hari ikintu gihoraho cyo kwirirwa bavuga ngo abirabura batuka abazungu bashaka gukora jenoside yewe n'amarema yaravuze ngo abazungu ngo babasunike bose bajye muri mu nyanja ngo ntabwo bari babi cyangwa ariko ngo note nawe mbese kuvuga ngo n'ikindi gihe bizaba ariko baramuhamagara amubwira ati ibi ngibi ntabwo ari byo ibyo birarangira maze rero igihe ikintu ukomeje kukiririmba n'abatari babizi buriya barabimenya nka biriya byo bavuga bati jenoside bati barimo gushaka gukorera abatutsi buriya no mu kongomani uri za bakongo ku boda ya Angola na Antaratike ubwo nabo barimo kubyumva gutyo nundi arabyumva gutyo batangira bakibaza ariko aba bantu ni bantu ki kandi nyamara ibibazo byahari biroroshye cyane nuko nabikubwiye abatutsi batuye muri Nord Kivu baturanye n'abandande baturanye n'abahutu cyane cyane muri kariya karere nibo bahari igihe ugiye hariya za Masisi ubwo ni mu Bagunde na Batembo bahatuye n'abanyarwanda nyine bavanze abatutsi n'abahutu nawe ayo moko kugira ngo uyahuze baganire barangize ibibazo bishobora kuba bihari nabyo byigeze kuba byarabaye kera banagabana n'ubutegetsi barumvikana bashakisha uburyo kandi ubwo mba mwumva biriya bibazo baba bavuga hariya ntabwo byinshi bishingiye ku kuri kuko baba n'abasirikare bakuru muri kariya karere b'abatutsi n'abahutu baba mu butegetsi kuko ndabazi abitwa ba Obedi Rwibasira n'abatutsi uwo yari umusirikare n'umujenerali bariya bankunda
abo bamakenga bose naba bariya naba hariya mu nabanyejomba bamayanga bose barugaye bose bari hari bakomeye no muri Kongo bafite abaminisitiri bafite minisitiri w'umututsi n'abahutu barimo mu butegetsi bwa Kongo none harya abaturage igihe ugiye kubona ukabona nko mu Buganda abaganda bavuga bati batuka nk'abahima abanyarwanda bati kuko batajya bavuga bati mugiye gukora jenoside ku byo batabivuga maze rero Serge yenda kuri iki cyo warumbajije ikintu kibi igihora ukiririmba umunsi ku munsi kijya mu mitwe y'abantu